Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yihanganishije abakomerekeye mu gitero cy'iterabwoba cyagabwe ahahoze isoko rikuru rya Bujumbura. Igitero cyagabwe ku masaha y'umugoroba, aho bivuga ko abantu bagera ku 9 bamaze kugikomerekeramo. Icyakora amakuru y'abakiguyemo ntiyahise amenyekana. Nyuma y'iki gitero, imodoka nyinshi cyane z'abashinzwe umutekano zahise zigota aho cyabereye, ndetse n'imihanda imwe n'imwe irafungwa mu gihe iperereza ryahise rero ritangizwa kugira ngo hamenyekane ibyabaye muri rusange. Perezida Evariste Ndayishimiye yasezeranyije ko abagize uruhare muri iki gitero bazafatwa kandi bakoherezwa imbere y'ubutabera. Gusa amakuru y'ababigizemo uruhare ntabwo arajya hanze. U Burundi bumaze iminsi bwibasirwa n'ibitero byakunze kugabwa n'umutwe wa Redi Tabara. Icyakora kugera mu masaha y'umugoroba ntabwo wari wakigamba iki gitero gifite igisobanuro gikomeye cyane, dore ko cyagabwe mu mujyi ahantu hahurira abantu benshi cyane, bikaba byateye ubwoba abaturage benshi cyane mujyi wa Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Hanyuma mu yandi makuru, umuyobozi mu ngabo z'u Rwanda RDF ushinzwe guhuza abasivili n'abasirikare Colonel Vincent Mugisha yerekanye ko yatunguwe n'ubuhanga bwa Perezida Paul Kagame ubwo yaraje gukorera mu ngata General Fred Gisa Rwigema wari wamaze kuraswa n'umwanzi. Ubwo ingabo zari za RPA zatangiraga urugamba rwo kubora igihugu ku itariki ya 1 Ukwakira mwaka w'1990, ku munsi wakurikiyeho General Rwigema wari uyoboye urugamba yararashwe n'umwanzi, igikuba kiracika mu ngabo bacika intege karahava. Ingabo zakomeje kwihagararaho ariko biba iby'ubusa, batangira gutsindwa uruheno, biba ngombwa ko Perezida Kagame icyo gihe wari mu masomo muri Leta Zunze Amerika aza kuyobora urugamba APR yagombaga gutsinda ku kiguzi cyose. Ubwo urwego rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB rwibukaga abatutsi bahoze ari abakozi ba Caisse Sociale du Rwanda bishwe muri Jenoside, Colonel Mugisha Vincent yerekanye ko icyo gihe Perezida Paul Kagame yaje nk'umucunguzi. Uyu muyobozi wari mu myaka ya za 20 yavuze ko Perezida Paul Kagame yaje bamwe barashwe n'umwanzi na miti, mbese urugamba rwayoberanye. Ati nibwo nyakubaho mugaba w'ikirenga yaje ibintu bisubira ku murongo. Ati bwari uburyo bugoranye cyane, urumva gusanga abantu bacitse intege bashonje batsinzwe batagira abayobozi. Ati guhera hejuru bose bari hasi, abandi bakomeretse na miti, ati nta byo kurya, ati nta buzima mufite. Umuyobozi avuga ko Perezida Paul Kagame akiyagera aho kubabwira gukomeza urugamba yabanje kwitonda, ntiyatinya ndetse no kuvuga ko intambara igomba kuba ihagaritswe, ingabo zose zitegekwa gusubira inyuma. Yarabahumurije ababwira ko abarwanyi bagomba rero kubanza kuvurwa, abarya bakarya bakanaryama bagasinzira, ibintu rero ngo batabashije kumva cyane ko bo bumvaga bazarwana kugeza ku mwuka wa nyuma. Ati uzu umuntu ukubwira ngo ni babahe ibyo kurya murye muryame, bagire bate? Ati babahe ibyo kurya murye muryame. Ati birashoboka se? Ati twumvaga bitabaho kuko twumvaga ubuzima bwacu ari ukurwana mpaka dupfuye, ariko we ati muryame muruhuke, iby'urugamba nzabibabwira nyuma. Umusirikare wari warazahaye Colonel Mugisha yavuze ko iryo jambo ry'ihumure atazaryibagirwa, hari mu mwaka w'1990 mu Kwakira, nabwo iryo jambo rizamuvamo nk'uko yagiye bigarukaho. Kuvuga ibintu byarahindutse, igisirikare kiravugururwa, abari abayobozi baba abayoborwa. Perezida Paul Kagame yicarana n'abari ku ikotaniro bajya inama ye iba iyo guhindura imirwanire kugira ngo rero insinzi izaririmbirwe i Kigali bidatinze. Ariko ati wareba ukabona iyo nsinzi ntuyibona, aratubwira ngo izarangira kandi nitwe tuzayirangiza. Ibyo babyita kwiyemeza. Ati nawe rero ati nutsindwa uyu munsi ntuzacika intege, ubuzima burakomeza. Ati umushinga nupfa uzatekereza undi. Icyo gihe hari abantu bakiva muri Uganda, ati bavaga kure, ati kuko bamaze nk'ukwezi mu nzira baza ku ikotaniro. Ati na cyane ko abagande bababuzaga kujyayo. Ati cyakora bakihagera, Perezida Paul Kagame yavuze ko ibyo kurwanya byampangara nguhangare, ni ukuvuga conventional warfare, biba bihagaritswe. Ubu rero ni uburyo bwo kurwana igihugu gihanganye n'ikindi, hamwe umwanzi azana indege nawe ukazana indi, yazana igifaro nawe ukazana ikindi. Icyakora Perezida Paul Kagame yavuze ko batahangana, ati gutyo kuko bari bafite ibikoresho bike, yanzura ko barwana mu buryo bwa guerrilla warfare. Ni uburyo rero bwo mu matsinda, ni uburyo atutatekerezaga. Yavuze ko turi abanyantege nke, yemeza ko bene uwo
ubikira ati nimwubikira ati murebe abantu ati hari intege nke ati muhabyaze musaruro twarabikoze bitanga umusaruro. Babasore b'inkorokoro bari bavuye muri Uganda bakiyagera Perezida Paul Kagame bakozemo itsinda no kuba batayo bajya kurasa bahereye ku mupaka wa Gatuna. Icyo gihe ngo Habyarimana yari yagiye kwishimira igabiro ko inkotanyi yazitsinze. Tariki ya 29 Werurwe mwaka w'1991 mu gace kansere y'i Kinshasa hasinyiwe amasezerano ya mbere hagati ya FPR inkotanyi n'iyari guverinoma y'u Rwanda agamije guhagarika imirwano. Perezida w'icyahoze ari Zaire no kuba Repubulika Demokarasi ya Kongo y'ubu Mobutu Sese Seko yasabye FPR inkotanyi kumvikana Perezida Juvenal Habyarimana icyakora kuri inshuro kuko bumvaga ko batsinze ibyari imishyikirano ubutegetsi bw'u Rwanda burabisesa. Koloneli Mugisha ati baravuze ngo ntacyo bavugana natwe ariko inkotanyi ntabwo zipfa. Ati indege Mobutu yayohereje inkotanyi ntiyongeye kuzitwara kuko bumvaga bazinesheje baziroshye muri Uganda. Inkotanyi zibonye byanze zakomeje umutsi. Koloneli Mugisha akavuga ko bahise barasa i Gatuna zambaraga za Nyagatare zoherezwa mu bice bya Byumba. Habyarimana akibitekerezaho na Ruhengeri iba irashweho bitangira kumuyobera. Ati icyo gihe rero amayeri y'urugamba yarahindutse intege zisubizwa mu bugingo. Ati kuko twari tubonye ibyo kurya. Ati icyo gihe barwaniraga mu kibuga Burende itarazamuka imisozi bikaba rero umuntu ari ku wundi bagahangana nta bwoba. Ati nk'amayeri y'urugamba inkotanyi zacukuye imyobo zihangana n'inzirabwoba za Habyarimana rubura gica aho babonye inzirabwoba zimaze kuba nyinshi cyane inkotanyi zigakuramo akarenge zikajya gutera ahandi. Icyo gihe X-Fari rero zabaga zingerangariye hamwe zibeshyaga ko ari inyundo ziri kwicisha isazi ko zije rero gutsinsura inkotanyi ejo zikumva Ruhengeri bayigezemo bigeraho gereza rero irafungurwa n'ibindi. Ati twari tumaze kubona imbaraga tukabambura imbunda tugakubita tukaba rero tubatwaye n'amasasu umwanzi yabona Nyagatare tuhamereye nabi akava mu Ruhengeri akagaruka nakwe tukimuka wagendaga n'amaguru kuva Ruhengeri ugana Nyagatare ugendera ku mupaka ukagenda iminsi ibiri twari tuzi icyo dushaka ukarara mu misozi urarugenda bihoro. Ati kuva Gatuna ukajya mu Rugano ati rwa Butaro ukavayo ukajya mu Kirunga hejuru wavayo ukarasa mu Ruhengeri bwacya umuyobozi ati abaruhutse zigakuramo akarenge zikajya gutera ahandi. Icyo gihe X-Fari rero zabaga zingerangariye hamwe zibeshyaga ko ari inyundo ziri kwicisha isazi ko zije rero gutsinsura inkotanyi ejo zikumva Ruhengeri bayigezemo bigeraho gereza rero irafungurwa n'ibindi. Ati twari tumaze kubona imbaraga tukabambura imbunda tugakubita tukaba rero tubatwaye n'amasasu umwanzi yabona Nyagatare tuhamereye nabi akava mu Ruhengeri akagaruka nakwe tukimuka wagendaga n'amaguru kuva Ruhengeri ugana Nyagatare ugendera ku mupaka ukagenda iminsi ibiri twari tuzi icyo dushaka ukarara mu misozi urarugenda bihoro. Ati kuva Gatuna ukajya mu Rugano ati rwa Butaro ukavayo ukajya mu Kirunga hejuru wavayo ukarasa mu Ruhengeri bwacya umuyobozi ati abaruhutse manuka ati mugende.